ari number 1 kuri bo. Ndababwira ngo ibyanjye ni ibyanjye, abanjye n'abanjye, yeah. And nobody can talk, nobody can touch, baby like a dede, yeah, yeah. Dede, dinga dede, ngongoro ya dede, nyinywera mu njyenyine, njyenyine. Big energy. Okay. Okay. So, urumva muri make abo bose naba ibyamamare by'ubwabyo ari byo byishyira hanze. Umuntu agatinyuka gukora ikintu imbere y'amakamera atitaye kuri effect kiri bugire, final ugasanga nyine ibyuwe yakoze nibyo bimutaye hanze. Ubitekereza gute icyo kintu? Hari ikintu wari wakora wowe ubwawe ugashituka witaye hanze wivuyemo nk'inopfu? Bana babiryogo muri muze tubyine, Nyamirambo muhaguruke, muhaguruke, baby girl, go shake your bum, go shake your bum. Wavuze ko bwa recording indirimbo yitwa Sweet, witwa Bruce Melody yayumvisha agiye gutaha kabireka, kandi ubwo yari muri iyo myaka 5 yawe ya mbere ugitangira, uvuze byari bikomeye, wakoraga bagushidikanyaho akakanya. Ibyo nabivugiye. Wabivugiye umuntu arakunda indirimbo yawe ukabyitiranya yuko yagukunze nawe kandi nta hantu bihurira. So ukemvovingamo amarangamutima yawe muri ibyo bintu. Mu kubyemvovingamo kandi undi we yaje kubera trend. Trend nishira nawe arajyana nawe niyo trend yawe. Kano kanya tekinike bari gukora, urabona bari kwitendeka ku mashami manini byata. Urabona nk'umuntu Keniso, Juno Kizigenza, anytime wabona collab na Bruce Melody. Sibyo? Ejo wundi warabibonye witwa Kevin Kade, uburyo yirukanse inyuma ya The Ben bikaza no gutanga umusaruro muri Sikosa. Ariko sindi kubona Shine Boy, sindabona Davis yihanika kuri bano bahanzi bita ngo karaba mbere mu gihugu. Ahubwo njya kubona nkabona ukomanye na gati gateye Pass Bulldog na Bushari mukadukoma Bell muda bro. Ahubwo nuko nanjye ndi muri iyo league. Hawe nakumwese nakubwira ngo iki gikombe kindenze byose ni sawa. Ariko numva ko umurongo wakunze gufasha abantu cyane ni nge fite isoni zo kuzabwira umwana wanjye ko bitigeze bibaho, play for me muri fighting ndimo, baby anytime nzaba ndiho. Noruhe rwibutso ufite ku Barundi? Ku Barundi rwibutso mbafiteho Burundi byari ibindi bintu. Yari konseri sinavuga gutera, ahubwo urwibutso mbafiteho raruzi. Platina yakubwira ngo mfite igitaramo cyitwa Bab Experience ariko tuzatabariza Jay Polly. Urumva ikintu yongeyemo? Icyo gihe abakunzi ba hip hop, abakunzi ba Jay Polly bose abashyize ku ruhande rwe. Sibyo? Abandi nabo bakakubwira ngo kugira bigende gutya turaza gukora ibi nibi, wowe ni strategy ya danger uraza kudutama abanyarwanda bakamenya ko hahiye. Kanya West w'Kigali. Wowe Irene, Emi, ndikumva turi generation imwe. Turitwa kariyeri zacu muri buri muntu wese mu gisate cyiwe dusa nkaho twatangiriye hamwe, kandi dutangirira hamwe. Hari abandi bantu banini mwakawe mufokasingaho, then nanjye mushyiramo maho ngaho muntwaramo kandi njyamo. Urutonde ni runini, bashaka mu mutwe ni benshi cyane. Hari abasani waje bagezweho ari cyitegererezo cyawe, ariko kano kanya bikaba byaranze. Mu myaka 10 ni myinshi byanze bikunze, hari abasani twagiye tubona kabisa kano kanya twibagiwe. Shine Boy Fest, gitaramo cyawe cyo kwiziza imyaka 10, ni iki kidasanzwe wararikira abantu, tumira abantu babwire batera amatsiko? Byo nababwira cyo nuko concert itarabaho, ntirabaho, ntayo bari babona. So kuvuga ngo no bwinshi ntago ari ikibazo, si venue, ikibazo si icyo ngicyo, ahubwo aka kanya uri umwami w'abana, uri Young Sugar Daddy. Wowe umubano wawe na Bruce Melody bimeze bite? Ciao, meze neza pe. Ko mutadukoma collabo? Meze ntago navuga ngo umeze, sinavuga ngo umeze neza. Mu byukuri nge nagiye Burundi mbizi ko hagomba gushya. Byatana
hagomba gushya so ntavuze n'ibyo ngibyo wabonye byabereye kuri airport kuri airport wabonye ntago njyara abanyamakuru gusa nk'uko bigenda ku bandi hano mu Rwanda naho uri kubona ngo basimbutse ibipangu byagenze gute bandi mbati bararurokotse nawe wararurokotse by the way wagarukiye kuri brigade kubera ibirego by'abagore abastari n'abagore bimeze bite ahubwo we n'abagore bimeze bite ingagi nkuru igeze mu murwa nta handi barizwa ni muri Golden K Technology igicumbi cy'umwimerere wa electronica ni gorofa ryo hasi rya MPS Plaza kwa Makuza tugufitiye laptop zitandukanye kuva ku 200 harimo HPX 360 1030 zikoresha processor zigezweho za i5 na i7 MacBook M1 na M2 iPhone X kugeza kuri iPhone 15 Pro Max Google Pixel na Samsung zitandukanye kugera kuri S24 Ultra tunagufitiye speakers na headphones za JBL screen monitors smartphone gimbals phone covers n'ibindi byinshi uku niko gufata ku mavuta kabisa dukurikire kuri Instagram @goldenkTechnology wanaduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 Reka nongere mbaye ikaze mwese abakunzi bafata ku mavuta clips njye basuzanitwa ingagi nkuru mu murwa mbahaye ikaze y'uwabo ibitekerezo bidakuraho iby'abandi uyu munsi witwa Shine Boy Young Sugar Daddy umwami w'abana yitwa Davis D yakoze amahiti menshi cyane agiye atandukanye harimo Eva harimo kimwe zeru harimo za biryogo indirimbo zo ni nyinshi byatari niwe tugiye kugirana nawe ibihe byiza ari kwizihiza imyaka 10 amaze muri game ni Shine Boy Fest ni igitaramo kabisa kiza mu kwa 10 ngo turaza kugenda tukigarukaho Shine Boy kuba wambaye neza byo ntago migarukaho kuko ibyo ngibyo byo waciye impaka nacimaka impaka zaracitse kabisa ugereragije cyangwa wambaye cyitwa gute kweki wahisemo black umutuku shenete nk'iyo ngiyo naga so nambaye nagiye nshyiramo umukara hagati ahantu hose so nambaye gaze umukara nambaye t-shirt ya Shine Boy Fest ziri buze no kugera ku bandi bantu batandukanye ariko banje kubereka sample nka nyiri gikorwa rero turi kumwe muri timba ya hatari boyfriend yo panel bayita boyfriend yes okay and then na timba umukara ukeneye boyfriend cyangwa ukeneye girlfriend ariko niko bayita them show my wow Davis D kaze wisange kuri fata ku mavuta clips ndishimye cyane comment ya mbere kuri fata ku mavuta clips comment ya mbere nishimiye ukuntu hano hasa so harasa neza cyane setting y'uburyo ikiganiro kiri gusa wow ibi ngibi twajyaga tubibona nyine ariko turashaka guca bya biganiro byo munsi abantu batuvane muri twegerane bro hano ni muri V8 ni wawe bitekerezo bidakura iby'abandi nizere kuraza kuba umeze neza cyane ndaza kuba ameze neza ndikwishimira uburyo abanyamakuru bakoresha urubuga rwa YouTube mu kutugezaho amakuru cyangwa mu kuduha interview z'abahanzi basigaye bakoramo interview z'abahanzi bisigaye biri differa cyane n'izindi interviews zitandukanye nizo zari dreams kubakura munsi y'ibiti handi ukora ikiganira kuya kari kumanuka mu mugongo kagaturiza ahantu mwabonye ku mafaranga ndende muri develop amafaranga arahari byatari abahanzi ikibazo muzika ari mwebwe mwenyine mufite amafaranga bros abanyamakuru mubabona nk'abantu bari hasi cyane oya ntagaruko tubibona kandi kukubwira ko wabonye ku mafaranga so kuko tuzi nabivuga gute tuzi urubuga dukoresha tuzi n'ibirimo so rero ntago nabona uri gukora ibiganiro byiza kandi byakunzwe mu gihugu ngo mvuge ngo biri gutambuka gutyo gusa ni Young Sugar Daddy umwami w'abana ubwo gitaramo cyo kwizihiza imyaka 10 turaza kugaruka kuri ups and down ndetse tunarebere hamwe
ibi ni ibyiza muri iyo myaka 10 yaba mu muziki yaba mu buzima bwa Davis D. Ariko mbibutse ko ushaka kugura telefone nziza ijyanye n'igihe, cyane ko iPhone 16 yasohotse, uranyarukira muri Golden K Technology kuri telefone nziza, ama laptop, ibindi bikoresho byose bya accessoires za laptop cyangwa telefone, ama speakers. Ushobora no kugurira isaha nziza nk'ira Davis D yambaye ibintu bikagenda neza bya Atari. Davis D, imyaka 10 tumaze kubona ibitaramo byinshi. Witwa Makanyaga yijihije imyaka 50 amaze muri game. Ejo bundi twabonye witwa Masamba akora 30-40 y'ubutore. Imyaka 30 twibohoye n'imyaka 40 yiziza nk'umuhanzi ukomeye hano mu Rwanda. Twabonye Platini muri Baba Experience ka Kigali imyaka 15. Bulldog na Riderman bamaze kudukubita icyumba cy'amategeko. Nawe uraje ngo Shine Boy Fest irabera hehe? Ni BK Arena, ni ka Kigali, ni Petit Stade cyangwa ni imihanda? So BK Arena tuzayijyamo next year. Ariko turatangirira muri Camp Kigali. Ni ka Kigali harimo ama tente menshi? Harimo ama tente menshi ariko tuzaturi mu ya nyuma nini hari. Okay. Yeah. Bimeze bite ntago ari nko gusuna ubwo ngubwo BK Arena? Ntago ari ukwisuna. Ko turi kubona bambonye bayuzuza ubutitsa bro. Ntago ari ukwisuna. Ahubwo ndashaka kukwereka ibintu byanyabyo byiza cyane. Byanyabyo ni ibihe? Byanyabyo ni ukuvuga ngo ninjya kuri BK nta yindi some mba nsigaranye. Ariko ningu kubita show ya mbere ikagenda neza hariya, and then nkakwereka indi move y'ahandi nka BK Arena bizaba bitandukanye cyane. Okay. Yeah. Ayisho ko ka Kigali zuzura? Cyane. Itente nini irimo n'ibihumbi 5. Ibaze Davis D wita umwami w'abana. Reba ni gutya. Reka je. Ni gutya. Oh yeah. Ni gutya. Ikimenyetso ni ikiza. Ako kanya. Nako kanya. Ako kanya. Sure. Abakunzi banje ntago bandisappointing. Okay, ndabona ni ni gutya. Abakunzi babangana gute? Abakunzi banje ni benshi ku buryo ntazo umubare wabo. Ni igitaramo ku rugero rwanjye numva ko kizaba kiganjemo abakobwa ku rugero rwo hejuru nka 80%. Ejo bundi mu cyumba cy'amategeko bateye amabuye abahanzi ngo igitaramo kitagira ibyana. Ashagiye promisinze abantu ko batazabura abana beza. Kandi abana beza ntago ari bazaba ari umwami icyo gihe tuzaza gukora iki bazaze kukwirebera bonye kuzaza kureba gusa nta kindi cyo kubamaza. Okay. Davis D mu myaka 10 y'umuziki wawe, dohere mu bibi dohere mu byiza, ups and downs zo zari nyinshi. Davis D wambuye abagore, Davis D wafunzwe aziri cyana ariko akavanamo inspiration ya Danger yitwa Itara. Davis D wakomye amahiti nka Miklo agakoma za Soso kano kanya akaba yashyize hanze 1-0. Ni Davis D by the way umaze gukora ibitaramo byinshi ku mugane w'Uburayi. Amakuru avuga ko na nyuma y'igitaramo cyo kwizihiza imyaka 10 maze muri game ufite indi tour y'Uburayi. Ibyo byose duhereye muri kino kiganiro. Davis afite ibirego byinshi, afite amakuru menshi. Shine afite amakuru menshi. Bajya bamimbira ngo guhimbira abahanzi ariko Shine amakuru ya warandagaye pe. Amakuru yanjye ndimvaho. Igitangaza amakuru kigendera. So turahira kukira kaduhere mu kazi. So hari iyo Shine Experience, hari izo hit zagiye zikorwa, hari amakonseri, hari nayo wibagiyemo ya East Africa, Kenya, Uganda, Congo, Burundi, Kigali ho barabizi ni bisanzwe. So navuga ko ayo mashow yose yagiye aba yari aya Davis of course ariwe main artist ariko atariwe ariwe headline wa show ariko atariwe nyiri gikorwa, atariwe wateguye ibyo bikorwa. So ariko hano this time iki gikorwa ni cyanjye, ninjye ugiteguye, ninjye ugiye kukigeza ku bafana banjye. So rero aho ngaho biratandukanye. Kumva ni ikintu cya mbere nishimira, na anniversaire nziza. Kumva nimba hari abari gukora 30-40 y'ubutore, abandi bagakora 50, abandi 15. So 10 biba byiza nayo kwiserebura kugira ngo winjire mu yindi 10 noneho bimeze neza. Ngize amahirwe 10 nyifunze kandi nyiserebura ibintu bimeze neza, abakunzi banjye bishimye, abakunzi banjye bakunze ibikorwa byanjye, bari excited no kubona igitaramo. So ukumva rero
nta cyambuza kuyironshinga mu myaka 10. Ni imyaka 10 tugiye kwizihiza ya Davis D. Ni igitaramo kizaba tariki 30 z'ukwezi kwa 11 yara muri Kigali muri tente yaho nini cyane. Davis D ntago ndibuze kugaruka ku myenda ku cyangwa ibyo ngibyo waciye impaka, ariko tatu zo ndabona zimaze kuba nyinshi. Iyo ntare ntabwo nari nyizi, ziri hano gutya ntabwo nari nzizi. Kubirebana no kwiyanduza kabisa urabona ahubwo ko ari bwo gitangira. Nibwo ngitangira ukubona ko hano enihera hano haracyari espace. Gira gutya ngaho kuruko koko turebe. Handitseho Afrokila. Yo na Afrokila ni iki? Hano handitseho Afrokila. Afrokila na album ya mbere ya Davis D yari indirimbo zigiye zitandukanye, hariho nk'indirimbo yitwa Pause. Nize ndirimbo ziri kuri Afrokila. Hariho version ebyiri za Afrokila. Hariho version ya mbere iriho Biryogo, Maria Kariza, My Sweetie, Sexy, Sweet Love, Hennessy, izo ngizo. Hakaza version ya kabiri iriho Dede, iriho Micro, iriho Ifarasi, iriho Itara, iriho Pause, iriho Eva, iriho Big Love, ni nyinshi. Iriho True for Dare, iriho ni nyinshi. No kuvuga ngo mu myaka 2 nako mu myaka 10 Davis D after album ebyiri. Afrokila rimwe na kabiri. Ni ya gatatu. Ya gatatu niyo uri gukoraho. Yes. Birashoboka se mu gitaramo cyo kwizihiza imyaka 10 ko ari wo mugambo ufite kuzaba ugiye uri kutwereka album ya gatatu. Hari zo bamaze gutestinga. Okay. Bamaze gutestingaho Bermuda, bamaze gutestingaho My Dream. Hariho n'ingi kimwe kuri 0. Cyakaza bari n'izindi cyashye. Kimwe kuri 0, kimwe ku busa tugira ngo naganye. Umvaganye. Davis D hanyuma abantu benshi bakaba ati Davis D yiparitse muremure byataraatinyutse arena. Witwa Riderman na Bulldog ati pasi barayitinye bajya kwikorera icyumba cy'amategeko hariya muri Kigali. Buretse gato ya wumve bafite imyaka 15 mu gakino. Yes. Platinum imyaka 15 akora Bab Experience naravuga ati sinkeneye gushya muri arena reka nigire Kigali. Kigali urayatatse bro. Are you sure ko umwami w'abana uri amunsi tuzabona abana buzuye Kigali? Nako buzuye BK Arena? Ni Kigali. Ni Kigali. Niko kwabivugaga ni Kigali. Ni Kigali ariko muri navuga muri venue nini yanyu muri hari. So ijyamo above 5,000. Okay. So urumva naho rero na hano hanini. Kandi ngewe numva ko nkeneye gufata urugero rwiza rwo kuvuga ngo ninjya kuri BK Arena ndaba ndi kuri Some. So rero kuri Some nta kindi gisigaye. Reka mbanze mbahereze Camp Kigali and then mpita mbahereza BK. So zose zirahari, izo venue zose zirahari. Ariko ndashaka ko tugenda na step by step, urugendo turutangirane babone ibyiza bya hariya and then tukomeze muri BK Arena. Kano kanya Davis D tumuzi nka Shine Boy, tumuzi nka Young Sugar Daddy, tumuzi nk'umwami w'abana. Yes. Ariko se mu myaka 10 ishize Davis D yari mu ntoki. Ni ibiki wibuka ukavanga rikeri ukavanga na byeri bitotsi ukabibura bro? Davis ntago yagize ibintu bibi nk'ibyo byatuma avanga na rikeri nari nuza yabitekereza akabura ibitotsi. Bihari ntabwo. Yanasinzira ahubwo ibitotsi bikabura. Yanasinzira bamugani ibitotsi bikabura. Nta bihari men. Ariko ikihari nuko harimo amakuru menshi, harimo byinshi byabaye. Harimo gukora ibintu abantu batanye expectingagaho. Muri makeya ari ukuntu uza kubona shape itagaragara cyane. Muri cyane muri East Africa, muri West Africa niyo style yaho. Kuburi yanga ahubwo nibwo bakubonamo ball. Hano noneho kuburi big kuba nyine kuri shape uri munini nibwo bagutekerezamo icyo kintu. Ariko ubu byarahindutse, biri kugenda bihinduka. Ariko igihe nabikoreye nza nakoraga ibintu bya danger ariko still abantu bakabibona nk'iby'abapeti. Ntago ari byabo, ntago babonaga nk'iby'abapeti. Baravana ariko bakabate okay bana uyu mujama no umustar pe. Ariko se ni ntago biguyeho, ntago ari accident.
akavuga gutyo indirimbo nyiguyeho and then ejo bundi bakabona nkubise iyindi ejo bundi bakabona nkubise indi so noneho biza kurangira nyine bitakiri brag babona ko ibintu biri seri so naho navuga aba mu bintu muri experience nagize muri iyo myaka 10 cyane cyane 5 ya mbere buryo 5 yindi kuzamura nta kibazo cyari gihari ariko 5 ya mbere nsubira hepfo nahuye na challenge yo gukora ibintu binini ariko abantu bakajya babyita nka accident nkaho wabiguyeho cyane muri iyo myaka 10 ni byinshi wahuye na benshi wakoranye na benshi bamwe barappreciatinze abandi barapinga ariko mubemeye mu kiganiro mperuka kukubona wakoze ku indi platform imwe wavuze ko bwa recording indirimbo yitwa Sweet witwa Bruce Melody yayumvisha agiye gutaha kabireka kandi ubwo yari muri iyo myaka 5 yawe ya mbere ugitangira uvuze byari bikomeye wakoraga bagushidikanyaho akakanya ibyo nabivugiye wabivugiye kwa Irene ryarugo uyu mu kiganiro heruka gukora yo kabisa ahubwo nibazaga niba akakanya niba umuntu wakubonye agasara ugitangira ko Sweet nahita nk'indirimbo yawe ni ya kabiri mu ndirimbo wemera wowe uyu utangiye kubara 2014 yiti ya kabiri akakanya uri umwami w'abana uri Young Sugar Daddy wowe umubano wawe na Bruce Melody bimeze bite cha meze neza pe ko mutadukoma collabo meze ntago navuga ngo umeze sinavuga ngo umeze neza kuko ntago duhura inshuro nyinshi ntago tubonana cyane ariko sunameze na nabi nta kibazo gihari hagati yanjye hagati na hagati mbese anytime mwadukoma anytime byaba biterwa n'iki se kwa appreciating umuntu akiza ku nshuro ya mbere nyine ariko ugahita umurekura bikarangira byagiye biba ku bahanzi benshi abantu benshi banabishinja game akabati nyiza bari banyitayeho ariko bamaze kunkamuramo ibyo bishakiye baragenda cyane cyane nko ku gitsina gore ariko ubugomba ni experience nkeka ko ibyo bintu bujemo nibwo biba bigitangira nibwo bikiri gutangira ariko ntago burakamenya ukuntu ibyo bintu bimeze cyane cyane kunze kuba ku bantu bafite umutima woroshye umuntu akweretse ko muri kumwe ariko umutima woroshye ntago ari uko uba woroshye icyo gihe cyose ahubwo ni uko ukiri gutangira experience iracyari nto umuntu arakunda indirimbo yawe ukabyitiranya yuko yagukunze nawe kandi nta hantu bihurira so ukemvovingamo amarangamutima yawe muri ibyo bintu mu kubyemvovingamo kandi undi we yaje kubera trend trend nishira nawe arajyana nawe niyo trend yawe so ntago hari kuko hari ikintu kiri special kuri we kuki se mbere atarahari impamvu je nari nkikubajije nuko iyo urebye mu bandi bahanzi kano kanya technique bari gukora urabona bari kwitendeka ku mashami manini byata urabona nk'umuntu Keniso Juno Kizigenza anytime wabona collabo na Bruce Melody sibyo ejo wundi warabibonye witwa Kevin Kade uburyo yirukanse nyuma ya The Ben bikaza no gutanga umusaruro muri Sikosa ariko sindi kubona Shine Boy sindabona Davis yihanika kuri bano bahanzi bita ngo karaba mbere mu gihugu ahubwo njya kubona nkabona ukomanye nagati gateye Passport Dog na Bushari mukadukoma Bell muda bro ahubwo nuko nanjye ndi muri iyo league nawe uri mu banzi bakomeye mu Rwanda mbese cyane iyo cycle y'abantu bakomeye winshyira hirya ndimo cyane nico nashakaga kwandastanding so rero aho ngaho iyi cycle y'abantu bamaze gushyira amazina yabo muri nabyita nka 5 cyangwa 4 abantu bane ubona bamaze ku making ibintu byabo bimaze kwideclara bijya hano so biya bitandukanye na wa wundi ushaka kuza muri iyo league babandi bari muri iyo league gucollaboratinga birabananira iyo league ubwo iyo league uyigize y'abanzi bane uyigize ya batatu ni bane nagomba kubaza amazina muri abo bane wowe uri ku mwanya wa kangahe
ntago ndi bushyire menya ko muri abo bane amazina yo niwayambwira ndabizi ariko wowe nyine muri abo bane uri ku mwanya wa kangahe bane ba mbere ntago ndi bukubwira umwanya gusa ndimo muri abo jewe muri abo bane reka nkeke uwitwa The Ben uwitwa Meddy uwitwa Bruce Melody n'abantu bigaragaje mu bitaramo bagiye bivuga byo hanze y'igihugu by'imbere mu gihugu ibinini kuri stade ku ma BK Arena n'ibiki ugeze ku mwanya kangahe urumva yawe ni 3 wahasigaye wa mwanya kangahe wa kane witwa Mbonye umaze gukora ibintu mutari mwakora ari kuzuza ama stade yo muri East Africa Mbonye ntago tumura muri ari muri ntago ari muri Sekira twebwe turi muri Sekira we tujyana wituvanga uri kuvanga amasaka n'amasakarabe wabivanze Mbonye ari mu gihande cye kandi ni best mu bintu bye ahubwo araridinze arayoboye mu bintu bye David ngereka nkubwire turabizi twese kuri umwami w'abana ariko icyo tugwanzeho amaso kuva watwiteje ukaduha igitaramo cy'imyaka 10 harano tugiye kukubonera Bruce Melody yitabaje abamotari uwitwa Masambejo bundi ku myaka 40 muri game igitaramo abantu baguze amatike birangira baguze VIP bajya kubicaza mu bishingwe hepfo yo binateza ikibazo ku mbuga nkoranyambaga warabibonye yego urumva uwo makanyaga nubwo yijije 50 cyari igitaramo cy'abasaza nta n'umuntu wigeze amenya aho cyabere n'ukuntu bihagaze urumva Riderman na Bulldog barifatanyije bro kugira baduteme icyumba cy'amategeko Platini we yitabaje Jay Polly aravuga ati dukore vandalizing ya Jay Polly ibintu bigenda neza kubera ko ka Shine Boy waduha ikihe kintu nka fact ivuga ngo ngewe nyine Shine Boy nkuko ndi kubibabwira izaba ari bwa bwoko bwa concert zo muri Amerika uri gutanga urugero kuri Kanye West bro cyane ndi seriye cyane ahubwo ushaka kuba seriye ku isura no ku muntu ariko mu bikorwa ndashaka kumwomvenga mu bikorwa subiramo ugenda kuri YouTube reka nze nkurebere kuri YouTube uko hagaze ariko abenshi bajya bavuga ngo views zo kuri YouTube zirabashuka bitandukanye cyane no mu bitaramo kuko aba bantu buzuye YouTube urabasanga mu Buhinde abandi muri Amerika abandi basange muri Amerika aroruka igitaramo cyawe kizazamo abantu b'i Kigali cyangwa se baturutse mu ntara weruka indirimbo yitwa reka turebe most popular video indirimbo yitwa Itara imaze imyaka 3 indirimbo ifiteho umugisha bro ngo 40 mu Kiyovu indirimbo ariko ubundi 100% warayiyandikiye cyangwa n'abantu bagutayemo harimo like percentage nini yanjye so yindi yo yagiye yandikwa n'abandi bantu twari turi kumwe muri studio bitandukanye harimo Bernard harimo Nason ariko navuga ko uruhare runini kubera iriya experience yari yanjye njye yanditse ngewe nkunda ahantu ririmba ngo 40 mu Kiyovu ushimira pasi waguhaye nyine mutaro bundi we ni Eva skunda kurenza yindi naye magambo arimo uvuga ati ahangaha niho Itara ahantu nkunda kumva Itara yose iranditse ariko ahubwo navuga umurongo abandi bantu bakunda cyane kuko imirongo yose irimo hawe nakumwese nakubwira ngo iki gikombe kindenze byose ni sawa ariko numva ko umurongo wakunze gufasha abantu cyane ni nge mfite isoni zo kuzabwira umwana wanjye ko bitigeze bibaho pray for me muri fight ndimo baby anytime nzaba ndiho so kumva ni nk'umuntu wasize famille ni nk'umuntu wagize gutera ni nk'umuntu ufite ibibazo byuko ari kwibaza ukuntu umwana we azasohoka akareba izo image akumva ibyavuzwe kuri se bitari nabyo ukuntu uzajya kubisobanura guhera ku cyambere kugeza ku cyanyuma ari kubwira no wasize ati nsengera igihe kimwe Imana nikingura Imana nica inzira uzambona ngarutse indi ndirimbo ufite nkunda ni indirimbo yitwa True for Dare indirimbo remix yayo wakoranye na Big Fizzo nimwe mu ndirimbo wakoze zire international i Burundi bimeze bite umwaka ushize wagiye i Burundi barakwakira harashya bro kandi wagiye utarakora collabo yawe cyangwa iyi collabo yari yarasohotse yari yaramaze gusohoka urukundo rw'i Burundi bona rwaravuye kuki urukundo rw'i Burundi nibikorwa bro bya bindi narinde kukubwira so ndi umuhanzi ukunzwe
nta nubwo, to be honest, sinjya muri izo ntuza z'ukuntu wakoze ibintu byawe ukabigeraho, ibyo ntabyo nshaka kumenya. Nuko mu bahanzi bakunzwe ndimo, naba aka kanya nyine icyo kintu ntabwo nanjye nabikivuga ngo ni ikintu ugenda ngo uragikorera ariko ntabwo ari wowe ukiha. Uragikorera, ushyiramo ingufu, ugakora ibishoboka, ugashutinga ibiki, ukajya hariya ugashora, ugakora ibintu byose bisabwa kugira ngo ube wa muntu, ariko Imana niyo ibitanga nanone. So kuba narabikoze n'Imana ikabiha umugisha, nicyo ngicyo cyonyine ngende. No ruhe rwibutso ufite ku Barundi? Ku Barundi rwibutso mbafiteho, man, Burundi byari ibindi bintu. Yari konseri, sinavuga gutera, ahubwo urwibutso mbafiteho uraruzi. Iriya ntuza twakoreye iriya venue bayita Zion Beach. Zion Beach ni ahantu hanini hashobora kuba hajya nk'ibihumbi almost 8 gutyo kugeza ku 10. Ikintu nibuka nuko habaye hato. Wow. Kuba hatoya nta wundi muntu uri aho ngaho, tuvuge bya bindi tuvuga ngo twatumiye aba West Africa ngo twagize gute, ibyo biba bikweretse ko akazi wakoze ari kanini, kandi nawe mu by'ukuri njye nagiye Burundi mbizi ko hagomba gushya, hagomba gushya. So ntavuze n'ibyo ngibyo wabonye byabereye kuri airport. Kuri airport wabonye ntago njyara abanyamakuru gusa nkuko bigenda ku bandi, ukabona abanyamakuru bangahe yari ariyo Chrisize, yari ariyo Bruce Melody, The Ben yaravuyeyo, Chrisize yagiye nyuma, The Ben yaravuyeyo, The Ben yagiye nyuma, Bruce Melody yaravuyeyo, ahubwo naje nsimbura Bruce havuyeyo Bruce na Mbonye twakoreye umunsi umwe ahantu hari urusengero, ndi musahinduka club. So no kuvuga ngo nabo bantu babiri twaje twegeranye. Okay. Yes, muri iyo minsi. Aka kanya ugiye ku mbuga nkoranyambaga urabona ko hagezweho itabwa muri yombi ry'ibyamamare cyangwa se ibyamamare birimo biravugwaho cyane, ariko nanone muri kote negative cyane cyane kubirebana n'abagore. Yes. Bitujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, witwa P Diddy yatawe muri yombi akurikiranweho ibyaha by'ihotera ku bagore. Hano mu Rwanda naho uri kubona ngo basimbutse ibipangu, byagenze gute? Bandi mbati bararurokotse, nawe wararurokotse, by the way wagarukiye kuri brigade kubera ibirego by'abagore. Abastari n'abagore bimeze bite? Ahubwo we n'abagore bimeze bite? Nje tumeze neza byatari. Uko rero uri umugabo mugenzi wanjye. Ikibazo cy'abagore nge nawe twakidiringa anytime. Nicyo gisubiza nabirenze. Anytime kabisa. Anytime cyabo. Waba wagiteje waba utagiteje. Yeah. Kukidiringa se uko mbona atari ibintu byoroshye bro. Kukidiringa ugize amahirwe kigusiga amahoro. Cyane cyane iyo ukirenganiramo. Ejo bundi bwo nari nakiriye gati gateye pass yitwa Bulldog, yarambwiye ati fata ku mavuta, urabyibuka ko kera kugira ngo amakuru y'abastar ajye hanze byasabaga ko paparazzi ikora akazi kayo bakagufotora, sometime bakagushyira hanze, ariko this time biratangaje cyane kuntu ibyamamare by'ubwabyo ari byo byishyira hanze. Umuntu agatinyuka gukora ikintu imbere y'amakamera atitaye kuri effect kiri bugire, final ugasanga nyine ibyo yakoze nibyo bimutaye hanze. Ubitekerezaho icyo kintu? Hari ikintu wari wakora wowe ubwawe ugashituka witaye hanze wivuyemo nk'inopfu? Nyine nibyo bakubwira ngo inzira ntibwira umugenzi. Inzira ntabwo ibwira umugenzi. Ntago uvuga ati icyo ngiye gukora muri ako kanya nicyo kiri bugire gute, nicyo kiri busevinge iki kibazo, ugahura n'ikindi kirengeje. I think uri gutrayinga guhidinga, ahubwo ugashiduka bibaye nyine mu buryo utabiteguyemo. Nta muntu wifuza kwishyira hanze. Tugiye kugaruka ku ndirimbo yawe yitwa Kimwe Zero. Ni indirimbo nakunze cyane, vuga ngo wanaganye. Ni indirimbo ndi bugaruke, ariko nanone nibutsa abadukurikiye ko Davis dafite igitaramo cyo kwizihiza imyaka 10 amaze mu Gakino. Ni igitaramo kizaba tariki 30 z'ukwezi kwa 11 hara muri ka Kigali. Ni igitaramo kizaba cyitwa Shine Boy Fest. Mu ndirimbo yawe Kimwe
iri hanze aka kanya niyo uheruka gushyira hanze harimo n'amashusho uri kunywa Primus bro birangiye nanone Primus ariyo iteye imunga igitaramo cyawe diru yatangiye kera ntago ari yaka kanya ntago ibintu byose bigira imiteguro bigira ukuntu bitegurwa bigahera bikiri mu nama bikiri kuganirwaho and then byamara kwemerwa cyangwa byamara kwemeranywaho ubundi bikajya gute bikajya ku bandi bigiye kugezwaho no kuvuga bikajya ku bagenerwa bikorwa so navuga ko naho ngaho byahereye ntago nyine ari ibintu umuntu yapfuye gukora gutyo ngo pa so ni ibintu bifite process bifite igihe byatangiriye and then bikaba bifite n'igihe cyo kugira hanze cyabyo wowe uriteguye neza cyane nditeguye cyane iki kidasanzwe Davis D azatwereka mu gitaramo cye tumaze iminsi tubona ibitaramo bro bifite sound zitameze neza ibyo byo ntago mbigarukaho lighting z'ubufu stage zimeze nabi nizo stage zihari ugasanga stage management ni ikibazo timing y'ubwayo ni ikibazo ugasanga backstage abasana icyaka cyabishe abaguze amatike ya VIP ugasanga abantu baguze itike z'igihumbi bari kubakandagira Davis D Shine Boy Fest gitaramo cyawe cyo kwiziza imyaka 10 ni iki kidasanzwe wararikira abantu tumira abantu babwire batera amatsiko byo nababwira cyo nuko concert itarabaho ntirabaho ntayo bari babona so kuvuga ngo no bwinshi ntago ari ikibazo si venue ikibazo si icyo ngicyo ahubwo icyo uzabona ugeze muri concert kuko abantu baraza ntago akakanya twabijyaho tuvuga ngo turi kuri level yuko concert zacu zitabona abantu zirababona ahubwo icyo dutangamo imbere ni iki nicyo kibazo gihari so rero ngiye icyo ngicyo nicyo navuga kinini nje kugira gute nje gukosora nje kugira gute nje kuvuga ngo ndagikosora ku giti cyanjye wenda n'undi uzaboneraho azabikosore cyangwa se bizakomeza gutyo ariko icyo mvuga nuko iyo concert ari ubwa mbere igiye kubaho mu buryo bwa lighting nko ari kubivuga mu buryo bwa sound mu buryo bwa decoration outfit ikumva umwami w'icyangwe urabyumva ko stage yawe itazaburaho abakobwa ibyana nk'ijana bimeze neza so ikindi uri kubyivugira abakobwa ntabwo bafite umwanya wihariye muri concert yawe nk'umwami w'abana abakobwa babonye guhera kuri Eva guhera kuri Pose guhera kuri uri kuvuga bari muri izo video bose hazaba hari barabazungukazi bari muri video zawe bazaba hari tuzaturi kumwe kuri stage ese ubundi igitaramo cyawe uzaba ari one man show ni Davis D cyangwa se ari ukundi kuntu bihagaze ni ngewe anniversary ni yanjye so hano ni one man show one man show ariko izagira supporting y'abavandimwe y'abandi artiste bagenzi banjye kandi numva ko nabo bagomba kuba bahari kuko urwo rugendo ndwubaka benshi twari turi kumwe na n'ubu turacyakomezanya so rero ntago bazaburamo ariko it's a one man show imyaka 10 ni myinshi hari umuntu ukubwira nka Kejon ejo bundi yavuze ko imyaka amaze muri show bizigeze kugera kumva biramurenze akarya n'uburozi akanga gupfa hari abavuga ko bigeze kurwara depression hari abavuga ko bigeze kubivamo mu myaka 10 yawe ni ibihe bintu bibi birimo byaguciye imbaraga ku buryo Davis D yaragiye kubivamo ntacyo kabisa ndebye neza ntacyo kandi impamvu ntanabivuyemo nuko nicyo nasanze kigiye kunkoma mu nkokora nasanze nta kibazo kikirimo cyari kihe depression adereza ntabwo yigeze inkoraho aka depression se nikara kugeraho hariyaho ahubwo ngiye narabibazaga ni ryari ku ibyo bintu biba kuko ibyo bintu bigomba kuba mu buzima bw'umugabo ni ryari nzajyayo ni igiki kizaba kinjanye hari bibazaga igihe uzafungirwa icyo kintu kiraba any time wabishaka utabishaka ariko uvuga ufite amatsiko yo kuba ni ikihe kintu ariko nzazira mu by'ukuri ni ikihe kintu nzisangamo so ibyo byo ntago mbitindaho ntago byanca intege kuko buri muntu wese uvuye hariya ntago aba agiye kugira icyo kibazo aho ndi clear cyane ndi muzima nta kibazo ntagize ahubwo ndi kuvuga nko mu bihe byashize
hahandi nyine ukihanika and then ukaza kugeraho ukabura ingufu zigukomezanya kandi uko biri gukomeza ariko biri kuremera kurushaho. Aho hantu rero niho numva ko nagizemo akantu ko guhagarika guma gatoya, ariko nabwo atari uko nagize ikibazo cyo gushaka kubivamo, mbonye ubushobozi nakomeza. Je mu by'ukuri nigihe nigeze kubura ubushobozi buhanye n'urwego ngezeho. Abahanzi benshi nabo icyo gihe hari nko muri 2018 ubushobozi bwari bwabaye ikibazo kubera project ndi kujya muri nini kandi nta kindi cyari kuyinyinjizamo no gukora ibidasanzwe. Donc wari wageze mu cyiciro cya muri make ngiye nageze ahantu nkora ibidasanzwe bitangana n'imyaka maze muri game. Noneho uko kubipushinga nshaka kubigeraho, hari igihe ugeraho ugasanga ubaye stuck, ntabwo uri butanga igitoya ku byo watangaga, n'ikinini ntacyo ushoboye, so uba stuck. Abahanzi benshi nanone usanga bakubwira ngo muri kariyeri yanjye iyo ntagira kanaka mba nararaburije ntago byari kuvamo. Nka Bruce Melody yarabiririmbye ngo nubwo mvugira i Kanombe kugendera mu ndege nabyumvaga nk'igihuha bro, kugeza ubwo Richard yaje arayintegera ku nshuro ya mbere ngeza Entebbe Kampala. Kongera agashima ati Faizo Pro wubahe, warakoze video ya mbere niyo wayinkoreye. Davis D mu myaka 10 liste y'abana agomba gushimira ingana gute? Iriho bande? Fata ku mavuta ndisangaho cyangwa ndi mu mandazi? Ni benshi. Nahera kuri papa wanjye, kuko niwe mbere yuko bisohoka ngo bigere ku banyarwanda bose nabimuganirije mu cyumba cy'iwacu mu rugo iwe mbiwe, mubwira ko ngiye kuba umuhanzi, antera inkunga. Ibone mu ntambere nshimira The Benjamin wampaye indirimbo My Sweet na Biryogo nta charge ni, ariko mbwa ati ishyura dépenses zonyine. The Benjamin no mu director ayobora kanatunganya amashusho. Yes, ndashimira Nizo Kabos wafashe umwanya wo kuvuga ngo Davis Gwino nguhe platform iri zina ryanjye mfite nawe urigendereho. Ndabibuka muri All Star mumeze nabi cyane. Nawe ugire gute, nawe uzamuke. All Star Davis D witwa Bruce Stone witwa Nizo Kabos. Yes, yari movement nini kandi yari movement nini. Ndashimira cyane noneho umuntu bita Bagenzi Bernard, woni director na manager, producer akaba na manager guturuka muri Incredible Records. Yes, anavuga ko image ya Davis kano kanyihari ayifitemo uruhare rukomeye cyane. Iyi brand standard abifitemo uruhare rukomeye cyane, kuko navuga ko imyaka 2 nari maze gukora izina rinyemerera kuba najya ahantu abantu bakamenya, ariko ntaraba umuhanzi mukuru cyangwa ntaraba umuhanzi munini. So navuga ko imyaka 8 yose isigaye Bernard yataza kuhaba mbanze nayo kuba mfite indi sura itandukanye na Davis uyu munsi. Ndamushimira cyane. Yo creating character yawe. Character ni kwa kundi mubona umuhanzi wenda umuhanzi muri video kunda kuba ari kumwe n'abakobwa, imodokari nziza, ahantu heza, undi we ukabona yikundira wenda kuba sanabi cyangwa iyo niyo character. And then tunabitangira ntago abantu batubonagamo ubwo bushobozi bwo kubikora. Twabibonaga nko kwisumbukuruza. Twabibonaga nko kwisumbukuruza. Bisha umuzungu birangiye. Ande kuko ngiye nawe twatekerezaga ikintu bucya tugikora kibe kitugoye nidushaye birangire nta kintu umuntu afite, ariko twagikoze kuko tuzi ko nigisohoka ibintu biri buze ko muri make twarahuje cyane, abe kuri side yiwe abe kuri side yanjye twarahuje cyane. Ndashimira Muyoboke Alex nawe wamfasha akaboko. Yamfasha akaboko. Urabyemera ko Muyoboke yakumanaginze imyaka se? Yamanaginze umwaka. Haraye ikiganiro nigeze kumva abanyamakuru bari kubishidikanyaho, bamwe babyemera abandi batabyemera. Niyo mpamvu mutarimo ako kantu kugira ngo gakonfirme ubwabo babyemera. Reka ngakonfirme yaramanaginze. Yaramanaginze mbere yuko Charly na Nina baza, ariko nabo twaziye kumva twaraziye igihe kimwe, twaziye muri periode imwe.
Okay. niwe wafashe indirimbo yanjye ya mbere My Sweet mbere yuko mpurana nizo mbere yuko mpura na The Benjamin twari turi kumwe so nawe agira uruhara ashyira kuri kariyeri yanjye muri introduction muri music. Kuri Bernard ni byinshi nyine brand yakoze abantu barayibona kuvuga ati okay Davis ukunda video zisa neza ngiye kukugira umwami wa video. Okay, kandi mwabigezeho byarakunze. Aka kanya muracyakorana muri kumwe. Aka kanya turacyakora. Wow, ni ibintu byiza cyane. Kuba navuga kano kanya ko ndi number 1 mu gukora video nziza. Ntawe uhari wo kubivuguruza. Wabivuguruza? Hanyuma biranangaje cyane muri abo bantu bose ushimiye wasoje. Ntago nari narangiza. Ntago nari nasoza. Ndi kwivugira ngewe nonakiremo kabisa. Sawa, okay dukomeze. Ndashimira cyane noneho abanyamakuru. Abanyamakuru bamfashije ni benshi. Ndashimira Epa wampaye interview ya mbere kuri Voice of Africa. Epa ndungutse ubu ngubu abarizwa mu kigo cya RBA. Abarizwa muri RBA. Kubwe neza cyane. Yama interview bigoye papa ari waje kwinsabira. Uri kumva ahantu umuntu aba yavuga. Ndumva wari ufite indirimbo ya mbere ujya gusaba interview umunyamakuru uri mu bambere mu gihugu. Nizo ngizo zose My Sweet, My Ntuza zose ntazari zaba. Hari izindi ndirimbo nk'eshatu za mbere nakoze abantu batanamenye zitigeze zijyana kuri YouTube. Ndashimira cyane Gowe Fata nawe ndabyibuka ko twatangiranye video ya mbere nakoze ne wari uri kuyi supporting. Njambwira uyu nguyu director Simba wicana uri gukora ibiganiro ndumu direct ukomeye bro. Yes, ne wa directing. Tekereza na directinze video ya mbere ya Davis D. Yitwa kana kamabukwe. Ikindi turanakomezanya muri Incredible. Ndashimira n'abantu benshi nashimira. Wow. Ndashimira Phil Peter wavuze MC DJ Phil Peter. Yakoze ibintu byinshi muri background y'abantu batazi kuri ngewe. Ndashimira Irene muri Ndahabi. Ndi kukubwira abantu nzi banyuze nzi bagaruka cyane neza ntago meze nka wa mwana numvisha ari ibibazo gusa. Emi ku gihe Emi Kinege nawe no mwami wawe Emi Kinege navuga iyo cycle mvuze nimba twarasiganwe igihe kinini no mwaka umwe wenda yabaga amenyekanye nk'imyaka 2 imbere yacu abandi bagakurikira wenda wowe Irene Emi ndikumva turi generation imwe turitwa kariyeri zacu muri buri muntu wese mu gisate cyiwe dusa nkaho twatangiriye hamwe kandi dutangirira hamwe hari abandi bantu banini mwakawe mufokasingaho then nanjye mushyiramo maho ngaho umuntu ntwaramo kandi njyamo twari dukeneye kuzamukana nabo tungana twatangiranye game understanding aho turi kujya. Yes, ni benshi nashimira. Ndashimira Kamishi. Kamishi ni umuntu nuye muhanzi wa mbere navuga wabaye umujyanama wanjye kuko kiriya gihe byari bigoye kubona. Kamishi yabaye umujyanama w'abanzi benshi kubirebana no gutanga ibitekerezo arakomeye cyane. Ibitekerezo buri munsi indirimbo nziza akavuga ati ariko uyu muntu nubwo muri kumugira gutyo uyu muntu agiye kugenda. So ibyo bintu byose kubiguhanurira habisubiramo nawe byaguteraga ingufu zo kuba uwo muntu ari kuvuga ati ariko uyu muntu ni mu disappointing biraza kugenda bite. Ibi bintu ari kuvuga ngomba kubimaking ngomba kumakinga sure ko bibaye. So nitangazamakuru muri rusange ni benshi nabavuga hano bose ni benshi cyane. Byarangira aricyo kiganiro cyonyine dukoze. Ni benshi cyane. Abo bantu benshi cyane bose bamufashije. Muri make hata itangazamakuru ryose kumugaragara. Ndarishimira cyane kuko ngiye kubavuga sinabarangiza. Gushimira itangazamakuru kuko ugiye gukora igitaramo. Oya ntago ari itangazamakuru kuko ngiye gukora mu mutwe kugira ngo tugusupporting 100%. Oya ntago ari kujya mu supporting 100%. Nkuko byumvikana rwo urutonde ni runini byahatari rw'abantu ushimira sibyo. Abashimira ari benshi kabisa kuko
muri makeya abe abashyashya abe abakera abo muri generation naje nsanga ni benshi kabisa ntago nababona ntago nabarangiza hari ba Mike hari ba Risudi abo bose baramfashije barabahanzi Sandrine Sheja arabanzi waje ari abastari bagezweho Uncle Austin bose ku rutonde ni runini bashaka mu mutwe ni benshi cyane hari abasani waje bagezweho ari cyitegererezo cyawe ariko kano kanya bikaba byaranze mu myaka 10 ni myinshi byanze bikunze hari abasani twagiye tubona kabisa kano kanya twibagiwe ariko nuwo byanze ntago ahubwo uwo niwe nkeneye kwegera kuko uwo byanze niwe nkeneye kumenya impamvu byanze kugira ngo iyo situation wenda mbwira ati petit frère ahantu nagize ibintu gutya na gutya kuko ababizi akakubwira ati ntibizagende gutya abo nibo nkeneye ahubwo cyane kuko kugenda buhumyi nawe byakubaho hanyuma hari undi muhanzi wakoze indirimbo ariko ashimira abantu be bose ariko muri slang za gihanzi nyine Bulldog yararirimbye ngo abi Jose bibaye ngombwa ko mbaye igikombe igikosi cyaba ari icyanyu abanyamusanze muzahorana icyaka cyabaranze abanyarubavu urukundo rw'injyana ruzabaranga ibihe byose abafana bawe nabo bantu bose we bagufashije ni indirimbo batuye mu ndirimbo zawe zose Davis D abafana banje muri make abo bantu bose bagwaye support tubita abantu bose bari ku mutima wawe muri iyi myaka 10 nkuko bavuze ndetse ukongeraho ko ni benshi ntago wabarangiza cyane ni indirimbo ibareba muri songs zawe zose kari nyinshi man byari kuba bibi yuyibura niba ari ariko bibi iyo nyibura ariko none ni amahitamo ni menshi duhitiremo kamwe ukanadukubite tugafiringe nk'abantu bakwemera nk'abantu nyine bari proud uko nawe uri proud twagutayemo yes ariko unshize mu ihurizo numva natanga nyinshi natanga izirenze imwe natanga ndumva mfite nyinshi zo kuba tubongeho uko ubishaka yaba kamwe cyangwa tubiri gusa ngendeye ku butumwa bujyanye n'indirimbo natura abafana banjye cyangwa abantu biyumvamo Davis abantu babona ko Davis nyine ari number 1 kuri bo ndababwira ngo ibyanjye ni ibyanjye abanjye nabanjye yeah and nobody can talk nobody can touch baby like a dede yeah dede dinga dede ngongoro ya dede nyinywera mu nyine ni message hagije ibyanjye ni ibyanjye abanjye nabanjye ikibazo inyweramo wenyine nose ubwo twebwe turi ntago mvuze ni micro yanjye ngomba kuba ncunze neza so muri make nibyo nk'umwami w'abana hari umwana wari wagukunda urukundo rudasanzwe cyangwa se urudashoboka hari igihe biba urudashoboka ingero ni nk'izi barahari benshi sometimes birangira wenda banakugizeho ikibazo munashwanya ariko kubera ko ibyo ari gusaba wenda bidashoboka cyangwa uburyo ari kumvamo ibintu bari kubyumva mu bundi buryo ariko ntago nabibanengera nta nubwo wenda byatuma bajya kure muguma hafi byashira bigashira ubwo nawe bari gukomeza indi chapter ariko bibaho ndi kuvuga mu bagukunda mu buryo bwo bujyanye no kuba umugabo n'umugore sinzi mbere kubyumva cyangwa boyfriend and girlfriend ariko hari n'abagukunda urudasanzwe ari abafana so abo ngabo bo ndabishimira cyane muri bukunda bahe ari umukobwa uzo kwaka urukundo ngo akubera umusheri cyangwa umukobwa w'umufana gusa kuko impamvu bigoye biragoye guhitamo mu bafana ugira bose ariko mu rukundo ugira umwe iyo abonye hagiyeho wa kabiri birangira na rwa rukundo yari agufitiye noneho rubaye urwango so rero ahantu heza ho kwiplasa ni muri support y'umufana so kuko niho tutazagira icyo dupfa
Okay. Yeah. Twabonye abantu benshi bategura ibintu ama event manini, hari igihe bitabaza ama plank cyangwa se inkuru ziremereye kugira ngo abantu babashe kumenya wagwan. Platina nakubwira ngo mfite igitaramo cyitwa Bab Experience ariko tuzatabariza Jay Polly. Urumva ikintu yongeyemo. Icyo gihe abakunzi ba hip hop, abakunzi ba Jay Polly bose bashyize ku ruhande rwe. Sibyo? Abandi nabo bakakubwira ngo kugira bigende gutya turaza gukora ibi nibi wowe ni strategy ya danger uraza kudutama abanyarwanda bakamenya ko hahiye. Kanye West w'Ikigali. Kanye West w'Ikigali cyane. Uraza kwambara burabusha Sugarman, Big Man, umwami w'abana, Davis T. Imizigo ni myinshi. Okay. Umwami w'icyanga, umwami w'abana. Ibyo birahagije. Si ibyo gusa. Haracyari n'ibindi. Ahubwo ndagenda mbiguhereza tap by tap. Okay. So ntago rero naza kuvugira imivuno yose yanjye hano. Ndaguha dukeya mu imivuno turagenda tuyumva karo. Ndaguha dukeya mu mivuno 1000 mfite. Bro, ufite imivuno 1000 yo gutegura concert. Imivuno 1000 yo gutegura concert. Okay. Yeah. Davis D concert yawe nitagenda neza tuzagukorera iki? Tuzagusange tugutera amabuye. Wikomanze mu gatuza uvuga kuri umwami w'abana. Ufite imivuno 1000 ngo byanze bikunze yazashya. Nibitagenda gutyo bro, uzijundika itangazamakuru ubwo ngubwo. Nibitagenda gutyo, wayi bitagenda gutyo. Ntago urabona narabanye nabi n'abafana banje ku buryo bandisappointinga kuri icyo kigero. Nanjye nicyo nshaka kureba. Ntago bishoboka. Ese ubundi abafana bawe bitwa gute? Hari abitwa ibitangaza, hari abitwa intwarane. Abo rero bose. Hari abitwa energy drink. Aya ntago ari energy drink. Big energy. Okay. Okay. So, urumva muri make abo bose n'abafana b'abahanzi bagenzi banjye. Abari mu bitangaza, abari mu ntwarane, abari muri Big Energy, abari mu bisumizi, abari muri Tough Gang, abari ni benshi. Bose n'abafana ba Davis. So no hari n'abaze Trap. Bose. Donc abafana b'abahanzi bose bo mu Rwanda nibo bafana bawe oje. Nibo bafana banje bose. Okay, ubwo n'abahanzi rero n'abafana. Nanjye ngira abo mbera abafana. Nanjye hari aho ngira nk'abafana. Kubitekerezaho bro. Oya ntago aho ngaho haragorana kuhamenya. Niyo yaba umufana wawe abigumana. Hari abahanzi sufite babikubwira ati man ngiye ndi proud, I'm your fan kabisa, big time. Barahari ariko ntago biri ngombwa ko mbavuga hano. Okay. Gusa barahari bafana ibikorwa byanjye, nanjye hari abo mfana. Wowe abufana ni bande? Ni benshi. Cyane mfana Kivumbi, mfana ubwo mufitanye imishinga banze ndabazi. Ubwo abo ngabo ugiye kutubwira nabo mufitanye imizigo nyine yenda gusohoka. Uri kumbaza nkagusubiza ukanongera ukansubiriza. Okay, ari Kivumbi. Yeah, ari Kivumbi ndamufana. Big shout out to him kabisa. Big shout out to him. Hari n'abahanzi benshi, ari Kevin Kade nka Petit Frere kuri ngewe. Kari inkuru nabonye ivuga ngo mwarashwanya ahubwo kukoze hasukanye ubutsibuye. Gute rero? Ahubwo ni ikiganiro nabibonye. Reka mbanze mbakubwire bose and then turagaruka tujya kuri ibyo. Mfana muri make mfana abahanzi benshi, mfana Real Ways, mfana Bwiza, mfana Chrisizi, mfana Kenisol, mfana Knowless, mfana King James, mfana Meddy, mfana The Ben, mfana Bruce Melody. Wifadira abahit maker nta upcoming no muri mo. Upcoming mfana harimo Nirane bazazamuka gute? Nirane. Reka nze mbakubwira harimo Nirane ndamufana. Harimo Bora Nirane imyaka maze mu muziki no upcoming. Ntago ari mu upcoming ariko ntago biracamo neza. Ndi kuvuga stage uri kuvuga aba hitmaker. No nari nkubwiye n'abandi bakora indirimbo nziza. Ariko nde badafite amazina manini nkuko abo bandi bavuga. Mfana Mistake. Mfana Gobemo Choma, David Choma. Ndi mani yatumye mukunda. Yes, mfana Bush, mfana Buddha. Abahanzi bashyashya mfana cyane ni harimo Melissa. Harimo Diez Dora. Okay. Harimo Dicey.
Okay. abura bazi se Ndaba Diaz Dora no muhungu Yes. wanje naranababonanye Cyane. ndishima byatari uzambwira guhe story zanjye nawe. na Urano peti wanjye big time hari kabisa, no kiri bita kwibere. Kai hari no bita Kai Kai nawe ndamuyoka. yes nawe ndamufana cyane muri make iyo ngiye kuko nkunda umuziki iyo umuntu ampaye umuziki mwiza so ntago mbihisha Ubundi reka nguyibanga Diaz Dora Sad Generation ni Shani Boy uvuguruye bro. Nishan bavuguruye yes wait and see yes hari David Scott nawe ndamufana cyane tunahurira muri Rebo imwe Incredible. Okay. So muri makeya ngewe abo bantu bose buri umwe wese ku giti cye abafite ikintu yagiye akora kikanezeza. So nimba cyaranejeje rero nta mpamvu yo kubihidinga men why not tutavuga abantu niba kuko bafana ko bihari ko bafite ibintu byiza bakoze. Hanyuma waradupfunyikiye Davis uri Burayi uri gupromotinga irandirimbo yawe yitwa kimwe 0 wayipromotinze nk'indirimbo y'amatora none yasohotse niyumvira ni y'urukundo cyangwa n'urukundo ukunda muze urukundo nkunda muze rwo ntago tujya no kuruburanaho cyangwa kurudiskita ingewe nkunda muze nkunda perezida wacu cyane unaganye. So rero nubwo indirimbo yari hari iteguye ariko nta cyari kumbuza guserebura intsinzi nagomba kuyiserebura aho ndi hose ntawe nitayeho naba ndi muri Europe naba ndi muri Amerika naba ndi Congo naba ndi Burundi nagomba guserebura. Nubwo uri umwami w'abana ariko biragoye cyane ko abakobwa kukubonaho kurabo bishoboye kuba ari ikibazo. Wavuze ko ukunda Melissa wenda ko muherukana gukorana indirimbo. Ariel Wezi ukunda indirimbo iri he? Abo babwiza bavuze ko ukunda indirimbo iri he? Dufite ba Rine Sano. Yes, Rine Sano. Dufite ba Nessa. Yes. Korabo yawe n'umukobwa ziri he bro? Korabo zanjye. Abo ba Knowless Butera. So korabo yanjye rero n'abahanzi muri make. N'umuhanzi kazi ufite izina ukomeye. Abahanzi bafite amazina. Ntago ari uko zitahari cyangwa ntago ari uko zitakorwa. Abo bose nimba nakubwiye ko mbakunda cyangwa nemera ibikorwa byabo nabo igihe cyabo kizagera dukorane either aribo bampamagaye muri projet yabo cyangwa njye mbahamagaye muri projet yabo. Imyaka 10 irashize and then tugiye gutangira n'indi 10. Abo bose say why not tutazakorana ni n'urugendo kurundi urugendo kugenda wegera imbere ugenda uvuga ati ariko indirimbo ndumva yaberana na Ariel reka muhamagaraza kuko Ariel hari n'indirimbo yanjye tugomba kuzakorana. Okay. So muri makeya bigenda bijyana n'indirimbo cyangwa n'ahantu Papa cyangwa ko we avuga ko wamwiriyeho bya hatari mwakoranye indirimbo ngo hit ya hatari audio nawe ubwawe urayikundaga ariko kuyifotora kuyikorera amashusho byabaye ikibazo. Wamubwiye mujye Dubai biza atarakorera ni Bugande bro. Kujya Dubai rero ntago okay byaramuvunnye ariko njye namwifurizaga ibyiza none se yaza kuyikora okay ari kuba yamuvunnye of course ariko se ntiyari kumugira ikintu mukorera aka kandi ari kuba yifite muri records yose ugiye kuri YouTube ukabonamo iyo video imwe nkavuga ati wow uyu muntu byari byo byose afite n'ibindi bikorwa ni byiza ariko muri make ngiye cyo namwifurizaga cyari kiza kurusha ahubwo yari kumbwira ati byananiye nahita afata decision atabanje kumbaza. So rero nimba bakoranye n'umuntu ugashiduka wumva indirimbo isohotse itarimo ibyo mwavuganye kandi atabikumenyesheje ngo ubyange ntabwo ikibazo kiba kiri kuri wowe. So ngiye ni kwa kundi hari nk'umuntu aguhatiraga ikintu kumva kirakuvunnye pe ariko mu kukuvuna cyasohoka resulta yazacyo ukabona ntago zamvuna ukazibagirwa. Nanjye ntago namwifurizaga ibibi ntago nari ndi kugira ngo mubwire ngo video tugiye gukora ntago iri kuri standard. Davis D Young Sugar Daddy umwami w'abana turi kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu kuri Fata ku Mavuta Clips nibutsa abadukurikiye ko
ni umwanya wanyu wo gutanga ibitekerezo mujye muri comment section mwirekure mukozi baba muri wino mwandike hanyuma kubirebana na telefone munyarukire muri Golden K Technology cyane ko 16 iPhone yasohotse abakobwa bose bagukunda ni indirimbo batuye bro ni indirimbo mva baririmbira ushishikaye ubitayeho ubereka iyo love ngiyo bagufitiye. You my desire, my sweetie, my chocolate, baby, mwenda kumsaza, reka nsome kunyonga mwiusawe nka Eva, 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 Musa we nka Eva. So abakobwa beza cyangwa abakobwa bose muri rusange bankunda indirimbo mbatuye ni Eva cyane. Wow, hanyuma rero mu myaka 10 habayemo ups and down, mu byabayemo habayemo n'ibyago buri umubyeyi. Icyo kintu nacyo kizirikana? Mu gitaramo cyawe dushobora kuzabonamo iminota runaka yo gufata ku mubyeyi wawe. Of course ariko iyo minota we iyo ibaho buri gihe ako kantu kanyuramo. Ntago wamenya icyo nategura cyangwa icyo nakora ariko mu by'ukuri sinanabikora mu buryo bumeze nka abyita gutera bumeze nko kwimurika cyangwa kugira gute nzabikora kuko cyangwa bimeze nko kubikoramo ubucuruzi ya umubyeyi wanjye ntago bakorerwaho ubucuruzi kabisa byo ni ibintu byanjye byibanga. Mu myaka 10 yawe ufite ku bikorwa maze kugeraho kano kanya niki wagezeho yakwifurizaga? Mu byo nagezeho yanyifurizaga nuko nagera muri iyi myaka ngezemo kano kanya. Warabyaye? Mfite umwana? Abakecuru bakunda bozukora notubeshye. So mu bintu numva yambwiye cyane no kuzagera izi saha ndi umuntu w'umugabo. Wow. Atari umugabo mu buryo bwo kubyara gusa, ndi umugabo no mu bikorwa nkora. Ari ibikorwa by'abagabo, ari ibikorwa byubaka, ari ibikorwa bizima kandi koko nibyo nakoze ndetse no kuvuga ati niwe mfura barumuna bawe ikibazo bazajya bagira cyose uzagiye ugikurikirana. So izo nshingano rero yansigiye numva nzikora neza naho mbura izo ngufu neza niyibutse iyo message bigatuma nongera guhinduka nkakora kurushaho. Ni Shine Boy Fest ni gitaramo kizaba tariki 30 z'ukwezi kwa 11 hariya muri Kigali. Ni gitaramo kizaba kiziza imyaka 10 Davis D amaze mu gakino irekure noneho utumira abantu abari Burayi France barakoze bro za Denmark wageze za Swiss za Germany warakubise ukubita hano hirya Bagande ukubita abarundi ukubita za Kenya ukubita ibihugu ni byinshi. Abafana bawe b'imihanda bose batumire. Abafana banjye mwese aho muri haba muri Europe haba muri Amerika haba muri East Africa West Africa i Kigali mu Rwanda especially aho hose ahantu hose muri ndabatumiye mwese muzaza muri Shine Boy Fest imyaka 10 yes maze mu muziki ntazagire n'umubura. My friend my people reka nongere mbisubiremo ntazagire n'umubura sibyo bafitiye byinshi mbafitiye swaga zitandukanye mbafitiye ababyinnyi beza from Asia bagiye bagaragara mu ndirimbo zanjye zitandukanye mbafitiye aba guest beza batandukanye bari hirya no hino mbafitiye nanjye Shine Boy ku giti cyanjye kandi ndabizi ko muzanyurwa n'ibyo mwabonye video zose mwabonye ibintu bizaba biri hariya bizaba bimeze nko gushutinga video. Wow, bizaba ari nka gufata amashusho ya video cyane. Twaririmbiye abakobwa bagukunda turirimbira abantu bose bagufashije muri kariyeri yawe abajama imihanda wabona base bavata n'ubundi Davis yita umwami w'abana twebwe nta twiyumvamo bana babiryogo muri muze tubyine Nyamirambo muhaguruke muhaguruke baby gago shake
your bum. Go shake your bum. Kigali, we go make you dance. We go make you dance. Oh yeah, biryo go wa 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 wa. Punguza maneno. Wow, abantu biwacu mu Biryogo, Nyamirambo, Gitega, Nyarugenge, nizere ko irizi waririzi mwese mumeze neza ahantu hose hari umufana wanjye yumve ko atagomba gucikwa Shanboy Fest. Shanboy Fest imipira ya Derengi yasohotse everywhere muraza kuyibona, abantu bayambaye, nawe n'ubukenera uraza kubona, ariko gahunda ni Shanboy Fest. Gahunda ni Shanboy Fest, ni igitaramo cyatewe inkunga na Bralirwa, ni igitaramo kizaba tariki 30 z'ukwezi kwa 11 2024 muri Kigali. Bralirwa ifite ibinyobwa byinshi, toramo ikinyobwa kimwe tumanuke twitahire bro. Primus. Why Primus? Iraryoshye cyane. So Primus ku buzima bwacu, kandi Primus iduha vibe. Wow. Davis D, Young Sugar Daddy, umwami w'abana. Wari wambaye neza bro. Thank you so much. Wasubije neza byatari. I appreciate bro. Nizere kuzagaruka kuri Fata ku Mavuta Clips. Cyane rwose. Comment imwe bwira abahaters. Abahaters bamenye ko turi gukora cyane. Nothing can stop us. Okay. Yeah. So tubonane muri Kigali rero. Ubwo ntegereje uko dukora igihumbi tugiye gusohoka kugeza ku munsi w'igitaro. Imivuni igihumbi. Okay. Ahubwiza hari imivuni igihumbi yabanje mu gikari. Hari iri kuba kano kanya. Hari izaba ku munsi wa konseri. Hari nizaba no ku munsi wa konseri. Wow. Davis urakoze byatari. Nakunze uburyo wasubije vraiment. Wasaga neza, wambaye ibintu birenze, ariko byo ngibyo byo ntago mbigarukaho. Ariko urabona ko no kuri Fata ku Mavuta Clips twiteguye cyane. Screen yanyu, background, everything, right. Ibintu gukura abahanzi muri bya biganiro byo munsi y'igiti bro. Bya biganiro bituma muzana cyaco kimanuka mu mugongo n'ahandi ngo pa. Iyi ni Vewiti. Tuvane muri twegerane. Ari inyuma hari Gisamagwe. Uramuzi Tiger? Ariko murebere nahandi. Ndikumubona nahandi. Iyo ni ingagi nkuru mu murwa n'umwana wayo Fata. Nkuru mu murwa. Hari hano hari Tiger. Nari Tiger. Hari na tablo. Ni ya Mona Lisa. Ira tablo ifite amateka akomeye cyane kereka umwarchitecture cyangwa abantu bakora ni ya Davi what? Da Vinci. Reka ngo tumana bibita mu Indiba Space. Indiba Space uzasangayo Willy Karekezi n'umu artist ukomeye mu gihugu. Gusa akora tableau zifite cadre nziza kuko zino tuzizi nk'ama classic. Yagiye akorwa n'abantu nabo barejande bamuba. Urumva ahantu uzicaza Davis D, ahantu uzicaza Bulldog, ahantu uzicaza kana kagomba kuba hari ibintu bike ariko detail nkeya zifatika cyane. So ndagushimiye Davis D. Yes, namwe murakoze cyane man. Love you man. Reka dushimire na Primus, it's a vibe, ngiduha vibe kabisa ati imunga igitaramo cyawe ni ibintu byiza. Abafatanyabikorwa n'ibiyongere mu muziki nyarwanda nibwo ibintu bizagenda neza. Ndabashimiye abari muri Amerika, muri Europe, muri Asia, Afrika, hani wacu mu Rwanda, mu baturanyi East Africa. Ini Fata ku Mavuta Clips nitwa ingagi nkuru mu murwa. Hanyuma mbabwire ko ku bikoresho byose birebana na telefone no kunyarukira muri Golden K Technology. Reka ngushimire cyane, tuzasubira ubutaha bro. Yes. Murakoze cyane. Asante ibihe byiza Davis D. Murakoze cyane nawe.